Umuntu mukundana biki n'ibiki, havugwa amagambo menshi nyine, baramunyangisha. Ntabwo ari igihe kinini mpita nkundana n'umukobwa witwa Kirezi. Kirezi rero, aho uri hose shapenge, wanyeretse umutima mwiza, wanyeretse buri kimwe cyose, waramfashije, wagiye unkorera surprise nyinshi, wagiye unkorera ibintu byinshi kandi byiza. Ngenda gushimira kabisa, kandi nanjye ndishimye mu mutima wanjye, nubwo nabwo njye nawe bitagenze neza, byagezemo hagati n'ubundi ntibigende neza, ariko ngenda gushimira kabisa, kandi nizeye ko naho uri rwose bimeze neza. Kano kanya ngewe mfite umukunzi tumaranye n'igihe, noneho turakundana, ndamukunda, sibyo? Ndamukunda kandi nawe arankunda, nawe arankunda, sibyo? Kugeza ubu ngubu ngewe n'ibintu amaze no kunkorera, noneho Kirezi na Nana, nta muntu wakurikira muri mwebwe. Uri kumva, hari igihe umuntu aza agahindura amana, agahindura amateka yawe, akaguhindurira ubuzima. Ndabasuhuje mwese mukurikiranye Mitsutsu Vlog. Ariko njya nibaza, ese ibi bintu barabiroga? Ibintu ubundi bigenda bite wana? Gute umuntu amara iminota ingahe amaze gukundana, nyuma y'indi minota akaza ngo mfite umukunzi? Cyakoze ngewe biba bimaze kuncanga. So uyu munsi rero nibwo Mitsutsu yatubwiye ko afite undi mukobwa nyuma yo gukundana na Nana, nyuma yo gukundana n'uwitwa Kirezi. Uyu munsi yagarutse mu rukundo rushyashya. Guys, ese mwebwe murumva ibintu bizamuhira ibintu, cyangwa azakomeza kuba nk'abandi bavuga ngo ni ukuvomera mu gitete, akagenda akikurirayo umukobwa, yarangiza abana bazi bateguye ikofi, ndetse abana bazi kurya indyo zihiye bro, yarangiza bakaza bakamubwira ati: "Toka kure wakibwa we." So sinzi ukuntu rero nari ndi kwiscrollingira ku mbuga nkoranyambaga, mba nguye kuri video ya Mitsutsu, ndavuga ni reka nanjye mbanze ntangeho igitekerezo cyanjye. Ariko nembiza kukugeraho ino video, ntunyumve nabi, ndabizi abahungu b'i Nyarugenge basigaye bararakaye, ntunyumve nabi. Ariko wanyumva nabi, wanyumva neza, n'ubundi byose ni yari yari. Twereke uwo mukobwa, natwe ababoroga tugira utuntu twikorera, mudutemo. So muri comment munyandikire, ese mwebwe murabona aricyo gihe Mitsutsu ngo agarukane undi mukunzi, cyangwa se yamarira n'ubundi nk'ay'inzoka agiye gukomeza atembe kuri ariya matama ya Mitsutsu? Anyway, kora subscribe, twikomereze.